nitwa Imana Safari. Nkaba ndi hano kubera kibazo cyari cyabaye muri data entry. Cyumweru cyashize twakoraga muntu za muri twarabakorana bushake ikagugu ariko dukora yari centre de santé ya kagugu twakoreraga. Nkaba ndi umunyeshuri muri ya 3 finance muri Erika. Kwari twasabwe rero gufasha abagenzi bacu nk'aba youth volunteer, so I was one of muri abo ngabo babaye selected. So rero uko twakoreraga abandi, urumva uwo munsi wa mbere twaje gukora nta training, urumva twaraje nyine tuhita twicara dutangira gukorera abandi. Rero kubakorera kuri tele kuntu byari bimeze, yari yarazaga ukamukorera bisanzwe ukamushyira muri system aka receiving a message and then bakamutera urukingo. So nakomeje rero twabikoraga nk'ibisanzwe, umuntu yaba atanahari ukamufasha of course, kuko nibyo twari tubonye kuri tele nyine, ntago twari tubizi ukuntu bigomba kugenda, ntago twari twahawe amabwiriza cyangwa se n'amahugurwa ngo duhugurwe yuko ibintu bigomba kugenda. So rero haciyemo iminsi dukomeza gukora, naje guhamagara inshuti, twa meetings on Instagram and then mu kuvugana musaba niba yaba yari ikingije aramakanira ati hoya, ndamenya ni why not taza babigufashamo ko ari byo ndiho ndakoramo. Yitwa Uwase Vanessa. Nago rero yazuyaje yaranyemereye ati ndaza, immediately namushyize muri system ariko ntigeze aza uwo munsi. So haje kubonekamo family issues, bajya icyangugu n'umuryango wiwe and then we're taking a for long time bari muri iyo tour bamara icyumweru cyose. So igihe bagarukiye rero bagarutse nabwo ngo bajya mu bintu byo gutabara, sinigeze menya ko rero atari yaje, ariko njye wajya kugenda naramubwiye ni aho ujya kwikingiriza kubera ko yari igikorwa kiri kuba mu gihugu hose, musaba ko aho ari bujye kwikingiriza abasobanurira mbere na mbere ko ari muri system. Umukobwa arabyemera ndavana isava, numvaga njye nta kibazo na gitoya mfite, numvaga naho ari bujye ari buze gutanga ubwo busobanuro namuhaye. So umukobwa mukuza rero ejo bundi bari Kigali yagiye kwikingiza muri expo, ajya no kwikingiza yabanje kubimbwira, ndamenya ni before yuko bagukingira banza ubamenyeshe ubabwire uti ndi muri systeme nagiye kwikingiza ariko ntibankingiye ariko ubamenyeshe icyo kintu. Umukobwa rero ntago yigeze abasobanurira yakurikije process zose zikurikizwa nk'umuturarwanda wari ugiye kugira ute kwikingiza. Finally basanga ari muri system and then bamubaza how come uri muri system, biragaragara ko wateye urukingo gute bigaragara ukabuje gufata urundi rukingo. So aheraho atanga ubusobanuro, nanjye numvaga nta kibazo and then musaba gukominikana n'abari bamufashe kuri centre de santé, ariko nkaba nari mfite ikibazo cy'umuriro ntabwo twabashaga kukominika neza, ngerageza gushaka indi telefone ku ruhande ndabahamagara, ariko nari nagiye mu majyepfo numva nyine ntago bikemutse neza niko nabyumvaga ariko ubusobanuro nari yatanze. Bwake rero mu gitondo ninjye wizanye narizinduye nza kwiripotinga ngo numve ko namufashe, niba koko yahuye n'ikibazo reka nze mufashe. Naraje njya kuri expo babakimbona baramenye, nibaza impamvu bamenye, barambaza ati se ni weho, ati yego, ati se kuki wizanye, ndamubwira numvaga ari ngombwa, numvaga njyewe naza ngatanga, baranyicaza barabimbaza. Finally niko kujya kuri polisi naho dutanga ubwo busobanuro, kugeza zino saha nibyo twari tukirimo, ariko sinari naramenye ko ibyo bintu nakoze ari ikosa, sinigeze menya ko ari ikosa. Impamvu nabivugaga gutyo ntabwo nigeze mpabwa amahugurwa kuri icyo kintu. Ikindi cyakurikiyeho, umunsi wa mbere dutangira gukingira niwo munsi wa mbere natangiye gukingiriraho nshyira abantu muri database, nta training nahawe naki, abantu narabicaje nyine nkabakorera nk'uko bisanzwe. Ikindi gukorera umuntu utari uhari nta mabwiriza njye nari mfite. So rero umuntu yarazaga ukamukorera, yaba atanahari ukamubukingira nuza umwanya kugira ngo umwaranje nk'inshuti.
So naje kumenya ko ari ikosa nza kurisabira imbabazi mbisaba mbikuye ku mutima ariko ahanini mbisaba abanyarwanda abanyarwanda mu buye buryo par exemple nk'uno mwana nari mfashije yaza guterwa urundi rukingo ruya yararufashe hadaciyemo ya minsi byari buze kugiraho ikibazo kuri we ikindi ni kubayobozi toujours bar accounting bakavuga ati uno munsi twasohoye umubare w'abantu bangana batya abakingiwe bangana batya so rero hazamo confusion yabandi azamo ikintu cya confusion kubakozi bari hejuru batanga raporo nabo kubandi bari hejuru yabo so rero hari giye badahuje neza urumva uwo mwana yaragiye gufata urukingo kandi azi ko yarufashe uriya munsi baratanze raporo cyari ikibazo ariko umuntu ari buze kwibaza nta bandi bishobora kuba warahaye serivisi nabwo kuko watekerezaga ko nta makosa uri gukora nabo baba warakoreye muri buriya buryo oya impamvu mbivuga gutyo nanabyemereye n'imbere y'abandi ndababwira nti n'uyu nguyu nari nshyiriyemo ikindi nanabisobanuriye kuri bamwe twakoranaga hari hari amatebo narabasobanuriye nsobanuriye mugenzi wanjye ndamunyanise ko nashyize umuntu muri data akaba yagiye ndamunyana ikiza ubwo si umuntu ntiyamusobanurira ariko n'ubundi nari nashyizemo wenyine gusa birangira nk'aho ngaho rero nkaba mfashe uno mwanya ngira ngo menyeshe abanyarwanda cyangwa se ngira icyo mbwira haba ku rubyiruko haba no ku bandi iki ni igikorwa cya leta leta ibashyizemo imbaraga ariko kugira ngo idufashe kugira ngo gahunda zindi zikomeze so rero babibabaje ari nkatwe bavuga ko ari twe maboko y'igihugu tukaba ari twe turi kwangiza ibintu so ndabisabira rero imbabazi mbikuye ku mutima nkanabisabira nkasaba n'abanyarwanda bose imbabazi especially kuri mini sante aribo bategura kino gikorwa abizeza ko bitazasubira ndabisubiramo mbihamya neza nago nigeze mpabwa amahugurwa yo kw'iki kintu bakteri iyo mba narahawe nakabaye hari ibyo nagendeyeho kugira ngo icyo kintu nagikora ubu deja ubu wumvishe uburemere bwa kino kintu cyafashe babigusobanure wakumva intera byari bifashe nago nakabaye nde hano masabakti nawe nago akabaye uri hano ariko iyo nza kuba narabonye ayo mahugurwa izo training ntago nakabaye narakoze ibi ngibi so, nabikoze ari uburyo bwo kumwaranja nk'inshuti cause nuko nabonaga nuko abandi babikoraga ikindi ni ukuvuga ngo hari icyo warumbwiye cyo kubanza bagashyira umuntu muri database for us twebwe araza yaza tukamushyira muri database yamara akana receiving a message and then bakamutera urukingo nyuma nitwa Uwase Vanessa njye na Christian twahuriye kuri Instagram muri vacancy gitangira tugenda tumenyana nyine nsaba nimero ndayimuhereza nyine tukazajya tuvugana nyine bisanzwe noneho hashize igihe nagiye Rusizi arambaza ati warikingije ndamubwira ati oya kubera ko ahantu twebwe dutuye ntago biba byoroshye kuba bakora iki bagukingira kuko baba bavuga ko bakiri muri babandi b'imyaka wenda 40 kuzamura mbwira ati njye ntayo mahirwe mfite biraho ngaho nyine ambwira ati nagufasha nkagushyira muri system noneho ukazakoresha iyo code ukikingiza nta kibazo nuko nyine ampereza nimero y'irangamuntu maze kuyimuhereza akira muri systeme noneho nakira message amaje kwakira message kubera ko ntabwo twahise dutaha ashize igihe agatelefoni kanjye gatoya karuzura kamaje kuzura ndasiba mbisibye twenda gutanda mbwira se uzi ko ndenda kujya kwikingiza ariko code ntayo mfite nzatwara kugira ngo bankingire ambwira ati nakongera nkayiguhereza arongera y'imeza ndayandika noneho ababyeyi banjye njyewe nahise njya i Bugesera amaze kugera i Bugesera ababyeyi banjye bansanze barambwira bati mugomba kujya kwikingiza muri expo ground aho nyine ibera kuko natwe badukingiye noneho mu gitondo tujyayo tugezeyo kwari tariki 6 tugezeyo nyine ntanga ID yanjye noneho maje kwitanga
bayishyiramo basanga narakingiwe kandi ntageze mfata urukingo. Birangiye bahita banjyana hirya nyine bajya kure bajya kumbaza ibibazo bambwira ni gute uri muri systeme kandi utarakingiwe. Ndababwira ati ntabwo nakingiwe ahubwo nari nzi ko ndi bukoreshe ino code nahawe kugira ngo bankingire. None se kuki wagiye kwikingiza kandi wabuze muri systeme yakubwira ko aguse muri systeme nk'uwakingiwe kandi ubizi ko utakingiwe. Ucyumva kuzayifashisha kandi ari yerekana ko akiri utariye kukingiwe. Njyewe nari nzi ko nyine iyo code ariyo nzakoresha kugira ngo bankingire. Ntabwo nari nzi ko igaragaza ko nakingiwe. Kristiya yemera kuguha iyo serivisi urumva yaguhaye serivisi nk'inshuti hari uburyo mwavuganaga agiye kugufashamo. Yigeze gusobanura ko ibyo agiye kugukorera bishobora kuba bitemewe ugomba kwitwararika. Yagusobanuriye iki muri rusange watubwiye? Hanyuma wanamuhaye angahe? Mbanje kugusubiza ntabwo yambwiye ko bishobora gufata urwego. Yumvaga ko ari ibintu byamfasha kugira ngo nikingize byoroshye. Noneho nta kintu namuhaye ntacyo, nta mafaranga nigeze muhereza. Hari ibyo yakubwiye mbere arakubwira ati nuza kugenda uze kubasobanurira ko uri muri sisiteme mbere y'uko bakugira bajya kukwakira. Kuki utakurikije amabwiriza yabonye? Numvaga njye nibashyira muri sisiteme bakabona ko ndimo nta kindi biribuze kugira ute gutwara bari bukomeze nkagendera kuri ya code njye mfite. Hari ibyo yagusobanuriye nk'uwari ugiye kuguha serivisi nawe hari uko urabona uri umujene urasobanukiwe wumva amabwiriza wumva inzira bicamo wowe ubwawe wumva hari ikosa waba warakoze mu guhita wumva serivisi agiye kuguha ikorohereza uri na kure wenda nk'amabwiriza runaka watandukiriye hari ikosa wumva warakoze wowe. Uri aho ngaho njye ntabwo nari nzi ko iyo ugiye kwikingiza burigo bahita gushyira muri sisiteme. Numvaga iyo kode ariyo nzakoresha. Ariko kuva nagera kuri expo ground nkabona ukuntu ibintu bikorwa nahise mbona ko icyo nakoze ari ikosa kandi bitari byo. Ikosa wemera nyine bishinjwa ni irihe? Ikosa nemera ni uko icya mbere cyo nabanje gutanga nimero y'irangamuntu ku muntu gutyo gusa kuri telefone. Ikindi ni uko naba narashyizwe muri sisiteme kandi igaragaza ko nakingiwe kandi ntarakingiwe. Ibyo wakoze wenda ni nk'iriya somo byaha n'abandi kugira ngo babe batabwa mu mutekano? Isomo nakuyemo ni uko buri kimwe cyose umuntu agiye gukora agomba kubanza kugisha inama se cyangwa nawe ukabanza ukabitekerezaho mbere y'uko ubikora. Kuko ibintu byose dutekereza mu mitwe yacu ntabwo aba ari uko byose ari ukuri. Tuba dukeneye izindi nama z'abantu bo hejuru kugira ngo batugire inama. Kuri Instagram hari umuntu mwigeze muhura mbere yaho cyangwa? Oya ntabwo nigeze muhura nawe. Ubushuti bwanyu mbere bumeze gute? Ni umukunzi wawe cyangwa? Oya ni inshuti isanzwe. Ufite imyaka 20? Yigeze kubwira ko ibintu agiye gukora hari abandi ajya abikora bikoroha gutyo kuko yakubwiraga ko ashaka kukorohereza n'icyo? Oya ntabwo nigeze mubaza ibyo bibazo. Ngira ngo mwabyumviye ko we icyo akeka ni ukuba yarakoze icyangombwa cy'umuntu ko yakingiwe yifashishije mudasobwa kandi atari ko bimeze umuntu atarikingije. Ngira ngo mwabyumviye. Ikintu kirimo kugaragara ni uko abantu bakora ibyaha kandi mu buryo wenda bworoshye bakoresheje ikoranabuhanga bakoresheje amatelefoni bafite ariko mu by'ukuri bakabikora basa naho babyita ko byoroshye ariko bikomeye. Iyo umenyanye n'umuntu ku mbuga nkoranyambaga Instagram, Twitter, Facebook cyangwa n'ahandi ukumva ko ubushuti bwanyu buzagenda bukarinda aho bugera ko ukingira umuntu ukoresheje izo mbuga cyangwa se ukora icyangombwa cy'umuntu ukoresheje izo mbuga kubera ko muri inshuti bikaza kugaragara ubikurikiranaho kandi ukazabihanirwa. Ndagira ngo mvuge ku byo wavuze abantu babiri. Yaba uriya muhungu wakoze iriya nyandiko akabyemeza yikoresheje mudasobwa cyangwa se n'umukobwa uvuga yuko watarabizi. Icya mbere inshingano uriya muhungu yahawe ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Instagram, ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Facebook, ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Twitter.
inshingano yahawe niyo gukingira cyangwa se gushyira umuntu muri system umushyiraho ari uko kugezeho ntabwo ari uko mvugana kuri telefone ntabwo ari uko mvugana kuri zo mbuga nkoranyambaga ngo mbyemeranye kirazira kikaziririzwa yaba inshuti yawe yaba undi muntu ari wese muziranye nyamuneka tegereza akugereho umureba n'abakureba cyane cyane ko guhurira kuri zira mbuga nkoranyambaga uretse gushyira amafoto gusa ariko udashobora kwemeza ko umuntu ari wa wundi munaziranye akwerekeye yuko nibyo bikorwa agenerwa ashobora kuba yujuje afite uburenganzira bwo kubihabwa afite imyaka y'ubukure muri uru rugero n'imyaka 18 nk'uko bavugaga abantu barimo gukingirwa icyo cyumvikane icya kabiri cyo kuvuga ngo wenda numvise avuga ngo ntabwo wabihuguriwe wahugurirwa se kureba umuntu kubaza umuntu indangamuntu urashaka ko baguhugura kuvuga ngo umuntu abantu bakugeraho batora umurongo ubashyire muri systeme ubandike hanyuma abandi babakingire ibyo barabizi barabibwiwe ibyo kuvuga rero yuko wenda na cumvisa navuga ngo hari n'abandi babikora n'abandi babikora turabafata nyine niba babizi ko babikoze cyangwa barimo kubikora abo bamenye yuko iki ni igikorwa kimwe muri byinshi cyangwa mu bantu bazafatwa bakoze amakosa cyangwa bakoze ibyaha nako bakoze ibyaha mu bukangurambaga bwo kwirinda Covid-19 cyangwa se ni ibintu byo bijyanye n'inkingo zayo uno mukobwa rero arakora icyaha cyangwa se amakosa y'abantu benshi bakora tumaze iminsi twerekana hano abantu bafungura za amasosiyete bakoresheje indangamuntu z'abantu babahaye gusa batazi icyo bagiye kuzikoresha umuntu agafungura amasosiyete ane arya imisoro y'abantu anyereza imisoro ya leta indangamuntu ni iy'umuntu ku giti cye nk'uko nk'izina ryayo ribivuga ni indangamuntu yawe ntabwo yemewe kuruha kuyiha undi muntu bishingiye ku bushuti bishingiye ku buvandimwe mufitanye cyangwa se ku isano y'amaraso uyereka inomero zayo uzereka urwego rubishinzwe kubera serivisi benda kuguha ubundi ugomba kuba ari wo uzi inomero yayo icyo nticyumvikane neza icyo kuvuga ngo ntabwo baba babizi ngo birumvikane yuko umuntu ugomba kubona inama ni indangamuntu umuntu ku giti cye ntabwo ari ibyo kuvuga ngo uzagenda uyihatewo uhinde umunyamakuru uhiye kabera ariko yaje gusa niyo nayikubaza nambaye uniform nk'uko nambaye urambaza utari ko se murashaka iyi kintu ntavuga ndagira mumenye wenda kuri wowe nashinzwe umutekano ntavuga wenda hari serivisi runaka dushaka kugira ngo turimo gutanga kugira ngo turebe ko ari wowe ntabwo rero ari ibintu byo gukinisha ibiranzana rero ku butumwa umuntu agomba gutanga ku bantu barimo gukora akazi nyamuneka kajyanye n'ibihe byo kwirinda birimo byo kwirinda Covid-19 icya mbere ni bamenye yuko inshingano zabo zikomeye cyane ntabwo ari zo gukinisha niba baguhisemo cyangwa se bahawe inshingano zo kugira ngo ufate amazina y'abantu n'imyirondoro yabo bakingirwe byumvikane yuko uzabikora ari uko abantu bakugezeho ntabwo uzashakisha inshuti zawe ziri kuri Facebook abakuzi n'abuzi kugira ngo mubikore batakwegereye kubera ko ugomba kubanza ukareka bakakugeraho ukemeza yuko abo bantu aribo amazina ari ayabo imyirondoro ari iyabo birimo n'iyo ndangamuntu n'inomero yayo kuko ari byo bigenderwaho nibarekere gukora ibyaha icya kabiri ku bantu bumva ko bafite inshuti ziri muri aka kazi zizandika abantu benda gukingirwa cyangwa se zizandika n'abantu benda kwipimisha nyamuneka nimureke mwandika abantu babagezeho bamaze kubereka ko aribo baberetse n'imyirondoro yabo ku buryo bihura bitari ibyo muzakora amakosa icya nyuma ntabwo kijyanye no gukingira gusa kijyanye n'izindi serivisi zafunguwe zisaba yuko abantu bipimisha covid cyangwa se bazihabwa bipimisha covid muri za gimu cyangwa se ahantu bakorera imyitozo muri za pisine ahantu bogera nyamuneka nibumve yuko igikorwa cyo kwipimisha Covid-19 kugira ngo ujye kubona izo serivisi ntabwo ari imikino ntabwo ari ibyo gukinisha si uguhimba ibisubizo si ugukorerwa ibisubizo utipimishije abantu birenga ku mabwiriza ngo barengere bakore n'ibyaha biri bubajyane mu munyururu murakoze